abagore bari kuduhohotera batubujije ko nta mugabo ugomba guhohotera umugore ariko none umugore kugira ngo arararanywa nageraho ambyutse mu buriri papa intari ishaje iri kunyagirwa munsi y'igiti barabuye ryo gukura Mu kagari ka Mucaca mu murenge wa Rugenga bari mu karere ka Burera bamwe mu bagabo bahatuye baravuga ko ntako batagira ngo bafatanye akazi ko mu rugo nabo bashakanye ariko ngo bakarenga bakabahohotera turabafasha umugabo wa hano arahira yahiriraga inka mu rugo hano utagiye gupagasa Kigali abari kwahira abari guhinga wafasha umudamu ibintu birenze ibyo ngibyo rwose mutuvugire baratunaniye urugamba none bati wananiranye umugore akawufatanya n'abana be ugasanga barakujanye baragufunze kandi nta n'icuri kuzira n'umudugudu utabizi uyu musaza yemereye TV na Redo wa nuko ahohoterwa n'umugore we bashakanye akamuheza ku mitungo y'urugo hakiyongeraho kumukubita abagore bari kuduhohotera batubujije ko nta mugabo ugomba guhohotera umugore ariko none umugore kugira ngo arararanywa nageraho ambyutse mu buriri ngira umutungo ngo sinzawukoramo kumuhotera se none iyo uzanye umugore ntaguhe ibyo kurya nta cyane muziko akaza aragukubita akagusohora ngo iki papa intari ishaje iri kunyagirwa munsi y'igiti barabuye ryo gukura ni ukuri hose aba bose nta hari abanyamahanga barahangaha inabagabo bararize batemba baragamira naho ubundi barashavuye ni ukuri ntihagire umutegarugori uza hano n'ubu avuga ko ino nta bagabo bakubitwaga butunu Ibi kandi bishimangirwa n'abandi bagabo batuye mu mudugudu wa Kamonyi mu kagari ka Mucaca mu murenge wa Rugenga bari mu karere ka Burera bavuga ko ihohoterwa rikorerwa abagabo rimaze gufata intera ikomeye ariko hari ihohoterwa ry'abagabo dufite inahangaha ry'abagore bashigaye badukubita ariko abagore inahangaha barakaje kudushumbya bashumbya abagabo abagabo turahohotewe nubwo aba bagabo bavuga ko bahohoterwa n'abagore bashakanye ku rundi ruhande abagore barabihakana abandi bakavuga ko ababahohotera biterwa n'ubusinzi ntatubakubita aba bagabo bavuga ko ikibazo cy'ihohoterwa bakorerwa cyakurikiranwa kuko usanga n'iyo umugabo avuze ahanga irugenga bari baramufunga none muzarebe icyo kibazo mu gikemure cy'ihohoterwa cy'abagabo ubuyobozi bw'akarere ka Burera buyobowe na Bwana Nshimyimana Jean Baptiste uri kuyobora akarere ka Burera by'agateganyo avuga ko ari ikibazo bagiye gukurikirana kuko ihohoterwa nk'iri risenya umuryango nta kabuza iyo ridakumiriwe rero iyo bifashe intera tugira inama wahohotewe n'ubu kuba yatanga n'ikirego haba ku rwego rw'abunzi cyangwa se no kuri ribo kugira ngo arenganurwe ariko rero nicyo navuga muri Rugenga bari ubwo tuzakurikirana neza kugira ngo tubikumire hakiri kare hakomeje kumvikana amajwi y'abagabo bavuga ko bahohoterwa n'abo bashakanye ibivuze ko n'abagabo batinyutse bakavuga ihohoterwa bakorerwa icyakora ahanini usanga riterwa n'imitungo abandi bagapfa ubusinzi ibingo bidakumiriwe bishobora gutera kuvutsanya ubuzima hagati y'abagize umuryango ahirugenga bari mu karere ka Burera Peter Crevanize Yimana TV1 mu karere ka Burera